Namara kuba yamenya imitungo zose Cedric afite, azamukorera iki? Ko tubona Cedric akomeje kuba bamupangira imipango imeze kuba bamuhemukira ku rwego rwo hejuru, tekereza ko bizamugwa amahoro? Ese urabona Cedric kuba atavugisha ukuri imbere hose, kuba adashyira ukuri hanze ngo kube kwajya ahagaragara, bose babimenye, bamenye uwo ari we, utekereza atari byo biri gutuma noneho akomeza kuba yagira inkurikizi nyinshi zikomeje kuba zamugendaho ku rwego rwo hejuru? Ese Cedric kugira ngo abe yatuza, yashyira umutima hamwe, arakora iki? Ese wamugiriye inama Cedric? Turi kubona ko Shalom akomeje kuba yamugendaho ku rwego rwo hejuru. Ese urabona Cedric ahubwo bitazarangira abuze byose nk'ingata imennye? Urabona nk'ubwo uyu mugabo ukomeje kuba yahatiriza bene kano kageni bitazarangira imitungo ze zose za Cedric azimunyaze? Guys, nkwaye ikaze. Niba ubwa mbere wisanze hano kuri iyi channel, ukaba urimo kubona utarakanze kuri buto ya subscribe, tuhagira ngo ube wakanda kuri buto ya subscribe, tujyane mu biganiro byose tugutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Turagira ngo ube watanga ibitekerezo, batubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Ese urabona Cedric inkurikizi zose ari kugira, araza kugira amahoro bigenze ute? Turi kubona Kami nawe afashe umwanzuro wo kuba yerekana Dani kuri musaza we. Ese noneho urabona Dani naza gusanga musaza wa chéri we Alice, Dani ari we ugiye kuba ukundana na mushiki we, utekereza ko azabyakira ute? Guys, ibintu byo bikomeje kuba byafata urundi rwego mu kuba byajya ahantu habi cyane. Kuba Cedric ataragaragaje uwo ari we kuva mbere hose nibyo biri gutuma ibibazo bikomeje kuba byaba ibibazo. Ese ko tuzi ko na Dani nk'ubu nawe ashaka kuba yagira umugore ku bibi no ku bwiza, kandi tukaba turi kubona ko ndetse na Cedric afashe umwanzuro wo kuba yareba nimba yavugisha ukuri hakiri kare kugira ngo abe yabona umwanya wo kuba yabana na Alice, mu gihe Kami nawe atarabana na Dani, ese utekereza ko nibaza kuba babimenya, bakamenya ko bose bafitanye isano, utekereza ko bizagenda ute? Guys, situation yo ikomeje kuba yaba mbi cyane, kandi ndabizi ko nawe uri kubibona ko bikomeje kuba byahinduka, bikomeje kuba byafata n'urwego rukomeye cyane kuba byongera kuba byasubira uko byari bimeze. Ese utekereza ko ari nde uzahomba nibamara kuba bamenya ibintu barimo? Utekereza ko ari nde uzabura umukunzi we nibamara kuba bamenya ko ibintu byo barimo bikomeje kuba byaba amafuti? Guys, wowe wageze hano kuri Venke Empire, cyangwa se wowe wageze hano kuri iyi channel, icyo usabwa ni ukuba wadutera inkunga yo kuba wakanda kuri buto ya subscribe, ujyana mu biganiro byose turutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Ikindi usabwa ni ukuba watanga ibitekerezo, ukatubwira nawe ukuntu uba wakiriye filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Murabizi ko ku munsi w'ejo episode yacu twari twayibahaye, ariko uyu munsi murabona ko twagomba kuba twayibaha byanga byakunda, kandi murabizi ko tubakunda. Murabizi ko ikintu kiba cyatumye episode yacu tutayibagezaho nta kindi ni ukuba twahuye n'utubazo duke duke dutuma nyine akazi katagenda neza nk'ibisanzwe, ariko murabizi ko dusanzwe ubundi tubagezaho ibintu bimeze neza. Ndetse murabizi ko filime yacu Umukire mu Miliyoneri ari yo filime ya mbere muri uru Rwanda inarika neza, ndetse n'iyo filime muri uru Rwanda inakoze neza ku buryo buri wese ayibyibonera, kandi twese turi umuryango mugari w'abakunzi ba filime yacu Umukire wo mu Miliyoneri. Rero niba wageze hano kuri iyi channel, ntugende utabanje bakanda kuri buto ya subscribe. Ese wowe urabivugaho iki, cyangwa se urabitekerezaho iki bya Cedric ndetse na Shalom ukomeje kuba wamugendaho ku rwego rwo hejuru, ushaka kuba wamushyira hasi byanga byakunda? Ko tubona Shalom yariye karungu, ndetse Shalom ashaka kuba yashyira hasi mpaka imitungo ze zose afite azimwambuye, ese uratekereza biraza kuba byagenda neza nk'uko abyifuza? Uratekereza kuba ashaka kuba yamwambura buri kimwe cyose afite, akaba yamugira imbwa gutyo akazerera ku gasozi, uratekereza bizaza kuba byamukundira? Guys, ndagira ngo utange ibitekerezo niba ukurikirana filime yacu Umukire mu Miliyoneri umunsi ku munsi, kandi murabizi ko tubatinda amagambo twebwe, murabizi ko ibikorwa ari byo dushyira imbere. Niba wageze hano kuri iyi channel, ntugende utabanje wakanda kuri buto ya subscribe. Rero n'abatindiye kongera duhure kuri indi episode ikurikira filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro hano kuri Venke Empire.